Muraho nshuti zanjye, aho muherereye hose ku mpande zose z'isi, nongeye kubasuhuza. Ni Clemence n'ubundi tugiye kubana mu gikoni. Uyu munsi ndaza kubagezaho umuceri uryoshye nk'uko mwakomeje kubinsaba muri comment. Ahangaha murabibona turaza gukoresha tangawizi imwe, muri kubibona turakoresha ibitunguru kimwe, bibiri, bitatu, bine, bitanu bya puwaro, puwaro eshanu nziza zifite isuku. Turakoresha karoti imwe, turakoresha kandi seleri eshatu, seleri eshatu, turakoresha puwavuro imwe, turakoresha igitunguru kimwe, turakoresha tungurusumu eshanu, turakoresha un demi kilo y'umuceri, turakoresha umunyu, turakoresha Blue Band, turakoresha litiro y'amazi. Ubundi tuze kurya ifunguro rimeze neza. Ubwo rero reka dukomeze dukurikirane uko igikorwa kigiye. Ubwo rero ibirungo byacu tugiye kubitwara tubikorere isuku, ariko hagati aho ni ukubanza nkakaraba n'amazi meza, tukaba tukaraba kugira ngo ifunguro ryacu turikore rimeze neza. Twarangiza gukaraba tugafata ibirungo byacu nabyo kugira tubikorere isuku, tukabyoza byose, ibitunguru tukabyoza tukabikorera isuku. Byoza ukuramo imyanda, ibitunguru bya puwaro bikunda kugira. Urabona ibirungo twarangije kubyoza neza, tumaze kubikorera isuku, karoti twayihase neza, ibitunguru twabyogeje, seleri, tangawizi, igitunguru na puwavuro. Ubu ngubu tugiye gukurikizaho kubikata, tugiye kubikata neza neza. Tugiye guhera kuri karoti tuyikatagura. Karoti nituyisoza turafata seleri nazo tuzikate. Utubabi twa nyuma nyine ntabwo dushyiraho, ukata gutya. Ubundi turafata igitunguru nacyo tugikate. Gikatagure. Ubundi turafata na tangawizi tuyikatagure. Ubundi dufate na puwavuro nayo tuyikate. Turi gukata binini kuko ibi ngibi iyo tumaze kubikata byose uko ari karoti, puwavuro imwe, puwaro eshanu, seleri eshatu, tangawizi imwe twakataguye, igitunguru kimwe na tungurusumu eshanu, tugiye kubifata tubishyire muri blender, tubiburendinge dushyizemo n'utuzi dukeya. Turafata n'udupuwavuro. Ibirungo twabisoje, ubu ngubu tugiye ubundi dushyiremo ibirungo byose. Dusoje byose kubishyiramo, turafata utuzi dukeya dushyiremo kugira ngo bize guseka neza, dupfundikire. Mu gucana gaze tugashyiraho icyo turatekamo umuceri, ubundi tugashyiramo ubuto tukareba, tugakoresha amavuta atari menshi, kubona ntabwo ari menshi, tugategereza ko ari buze gushya. Ariko mu gihe turaba tugiye gukaranga biriya birungo twa burendinze, turahita dushyira amazi n'ubundi, ya litiro nababwiye y'amazi, turahita nayo tuyashyiraho kugira ngo ibirungo bize gushya n'amazi yarangije kubira. Dushyiramo n'amazi litiro 1, tuze gupfundikira dutegereze igihe ari bubirire, n'ibirungo tube tubikaranga. Amavuta yahiye, turasukamo bya birungo, ubundi tangire tugaragure. Murabona ko bimeze nk'ibirekuye, ariko ntibirekuye cyane, ariko turajya tugaragura kugeza igihe amazi arakamukira, arashiramo ibirungo bifashe. Uhita ushyiramo n'akunyu, ugakomeza ukagaragura. Ubundi ukahita ubipfundikira utegereje yuko aya mazi ashiramo, ubundi tuze gutegereza. Reba uko bimeze, wow! Muri kubona ko n'ubundi amazi aracyarimo, turakomeza dupfundikire kugeza igihe agabanukira. Tugiye kureba ko amazi yabize. Aha amazi yabize. Amazi rero iyo abize ni ugufunga gaze, ukayapfundikira utegereje ko n'ibirungo bigira ute, bishya nabyo. Reka turebe uko bimeze. Wow, murabona ko biri gufata, ariko ntibirafata cyane. Turakomeza tugaragure kugeza igihe turabona ko amazi yashizemo neza. Muri kubona ukuntu rwose bimeze neza cyane, muri kubibona ko bitangiye gufata. Tugiye kureba aho inkono igeze. Twagiye tugaragura, ubu tugiye kureba. Wow, muri kubona ko ibirungo byafashe pe! Muri kubibona, ya mazi yakamutse, byahiye. Ugenda ugaragura nturuhe. Twagiye, mwabonye ko twagiye tugaragura. Reba, amazi yakamye neza. Ubu ngubu tugiye gufata ya demi-kilo y'umuceri, tuyoze neza n'amazi, niturangiza tuyishyire muri ibi birungo. Ibi birungo muri kubona ko byahiye neza. Umuceri ya demi-kilo ni uguhita dushyiramo amazi tukawoza neza, niturangiza tujye kuri bya birungo byacu byarangije gufata neza, murabibona. Dufate umuceri twogeje neza tuwushyiremo, tugende tugaragura. Muri kubibona, twagaraguye umuceri uba icyatsi ariko kitari icyatsi cyane. Muri kubibona uko usa. Umuceri uraryoha cyane cyane, ariko yaba umusaza iyo awuriye, yaba umwana mutoya, yaba umuntu mukuru, arawurya akavuga ati: "Kabisa uzongere untekere wa muceri." Ugakomeza ukagaragura kugeza igihe ibirungo bifata. Umuceri iyo umaze kuwushyiramo, ni hagati y'umunota n'iminota 3 uri kugaragura mbere yo gushyiramo ya mazi yabize. Murabibona, ubwo tugiye gufata ya mazi yari yabize, tuyaterure tuyasuke mu muceri. Murabona mu muceri ni icyatsi kitari cyinshi. Uyu muceri mu Bayisilamu barawukunda, Abakirisitu barawukunda, ingeri zose. Ubundi haba amoko menshi yo guteka umuceri. N'uyu nguyu iyo tugira n'urunyogwe twari gufata dukeya tugashyiraho, ariko twakoresheje bya birungo. Ubu tugiye gupfundikira hagati y'iminota 10 na 15. Niturangiza turaza kureba aho igikorwa kigeze. Umuceri ubwo tugiye kuwupfundikira. Murabona ni icyatsi, ariko ni icyatsi kitari icyatsi cyane cyane. Iyo iminota hagati y'10 na 15 irangiye, uza kureba uko umuceri umeze. Muri kubibona ko amazi yatangiye kugabanuka, ariko unyuzamo akadaho. Ugenda unyuzamo akadaho kugira ngo umuceri utaza kugira ute? Gukeka hasi. Ukanyuzamo akadaho. Ubu nanone tugiye kongera dupfundikire iminota 3 kugera kuri 5, nibwo turahita dushyiramo ikiyiko kimwe cya Bureba. Tugiye gupfundura. Iyo ya minota ishize, twongera tukanyuzamo akadaho. Amazi yawe asa nk'agiye gushira. Ubwo murabona dufite hano Bureba, turafataho akayiko kamwe gusa, niko dushyiramo. Ubundi dutangire tugaragure. Muri kubona ko wagize ute? Wakamutse. Iyi Bureba tuyigira utya, ubundi igiye kugenda iyonge. Twongere dupfundikire, dutegereze ko umuceri wacu urashya. Gupfundikira uhita ugabanya akariro. Muri kubibona ahangaha akariro kakaba gake gake cyane, kugira ngo umuceri ushye witonze kandi ushye udaketse. Muri kubibona neza, muri kubona ko ya Bureba iri kugenda iyonga. Umuceri wacu twatetse rero, tugiye kureba ko wahiye. Wow, murabona wahiye, wumutse neza cyane, neza cyane. Murabona ukuntu ari icyatsi cyerurutse, kitari icyatsi cyane. Uyu muceri ndawubatuye, inshuti zanjye mukurikira channel yanjye. Uyu muceri muzawuteke mwibereye mu rugo, mutagiye mu kazi, mutuje, mukoreshe ukuntu nabikurikiranyije, mukoresheje demi-kilo y'umuceri, mukoresheje poireaux eshanu, mukoresheje céleri eshatu, mukoresheje tangawizi imwe, mukoresheje poivron imwe, mukoresheje oignon imwe, mukoresheje tungurusumu eshanu, mugakoresha amazi litiro 1 y'amazi. Umuceri urashya urumutse. Ni umuceri urya ukavuga ati: "Wow." Reka twarure tujye ku meza, ubundi twumve ko umuceri wacu waryoshye neza. Murabibona ku meza, twageze ku meza, ni karibu mwese. Umuceri twatetse wahiye, uri guhumura neza, umeze neza cyane. Murabubona ni icyatsi cyerurutse. Ubu tugiye kugutaho twumve ko bimeze neza rwose. Uraryoshye cyane. Rero nababwira iki? Muryoherwe mwese abageze saa sita. Uyu muceri abatarawuteka muwuteke, ni umuceri mwiza, ni umuceri uryoshye, ni umuceri uhumura. Umuntu uzagusura ukawumutekera rwose azavuga ati "Wow, wow kabisa." Rero muryoherwe. Uyu muceri wawurisha imboga zose ushaka, wakora agasosi k'inyama, agasosi k'ifi, agasosi k'isambaza, wakora imboga. Ubu ngubu tugeze ku meza rero, ni ukuri twese dukomeze turyoherwe. Nkambwira inshuti zanjye mwese nti nimukore subscribe, nimukore share, nimukore like, nimukore comment. Abambwiye mwese ngo nzabatekere uyu muceri rero, nababwira iki? Ni ahanyu, nimukore ibyo naberetse ubundi muryoherwe. Ndabakunda cyane. Ubutaha muri comment mushyiremo n'ibindi mubona twazabatekera. Murakoze cyane, mugire ibihe byiza.